Ibyacu bidatinze araporeza do, agira peti buri kanya barimo aramiragura do do nyamwe ntabwo arayihekenya. Dore ukuntu atamira indi kuriya mugabo naraje bana. I got us doubles. Mwana, nari nkuzaniye ka double ngo twinywere. Dore ukuntu do, dore ukuntu ahishahisha, narigira nk'aho atari ari guporeza. Araporeza ariko igara ryo ni ntaryo. To Philip McAdams. Reka twinyweremo ku bwa Philip Mark Adams, sibyo? You. Creative can't create without a muse. Reka nawe tukunyweremo. Coming. Sibyo? Ye, dore na mushiki wanjye ndetse na mama bari baje. Hello. Oh, hi. Yo, bite? God, you are way prettier than. Mana yanjye, urasa neza. Must be Becky. Ndakeka wenda wowe uri Becky. Lovely to see you again, Elena. Ni byiza kuba twakongera kubona umukobwa Elena. I've been going to Philip's things since he was born. Kuva na kera nahoraga ndi muri gahunda za Philip kuva yavuka. You're good naked, of course. Sibyo? Let's get. Bibaye na byiza kubera ko ari kumwe n'inkumi. Reka tujye gushakira icyo kunywa rero. Ah, turaje. Kudos on beating me to the altar. Ha. I have one bit of advice for you. Elope. Kumbe uyu Not to be picky about. uko ari aho yagiraga n'uburyo bagenzi bumviriza ibintu biri hakurya. He's a grown man. Mwana wanjye, Philip ni umuntu mukuru, sinzi impamvu yagiye gutoranya agakobwa nka kariya kabisa. Blind date. Yeah. Bigaragara rwose ko yayobye kujya gutoragura bariya ni nk'abakobwa mu mihanda batagira ahantu baturuka. Fine. Kandi ari umwana usobanutse, barimo baramuvuga ko barimo arumva hari uburyo nawe yumvaga. God, no. Mother won't let anyone come near the preparation. The only Barongeye baragaruka. is finding a dress. Oh, I thought I'd. Wambaye imyambaro myiza kabisa. Umva ukuntu barimo bari kumuratagiza kandi hakurya iriya bamuvugaga. What was I thinking of? Bakamuvuga amagambo menshi. Special for the special occasion. Yo! I will sort you out tomorrow, right? Ejo ndabizi tuzaba turi kumwe. Finally together. Bwa nyuma na nyuma. This night, any other way. Njye ndaza kuba ndi kumwe n'umukunzi wanjye muri iri joro birenze n'ukuntu twiye tubana indi minsi. Philip Mark Adams yakundaga abagenzi umukobwa w'inshuti ye Elena, yitwa Elena, Elena. We came as fast as we could. Antonio. Hari abandi bazaga abagenzi muri ya nzu. Hey, buddy. Antonio, bitera? Thought you were in Italy. Well, Nari naketse ko uri muri Italy. Assets through Geneva. Only took a Oya, nafashe agatike kangeza Geneva. coast. They grabbed Mpita nkomeza nyine nza hano. Jet set over here. Where's Jeremy? Ntabwo byari kuntinza kuba naza kwitaba umuryango. Dore ngabo ni ubutumire bw'umuryango. Bigaragara bagenzi bombi ko bari umuryango umwe.